Ibihe byiza nshuti bakunzi mudahwema gukurikira ibiganiro byacu, ni amakuru tubazaniye mashya, ni amakuru rwose ateye ubwoba, ni amakuru adasanzwe mu ikipe ya Rayon Sports, ni agahinda gakomeye cyane, ni umubabaro ukomeye cyane ku buyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports. Amazina ye bamwita Charles Chipa. Uyu musore rwose ndagira ngo mbe nababwira ko uyu musore agize imvune ikomeye rwose, ni imvune ya hano ku kaguru k'ibumoso, ni imvune rwose iteye ubwoba kuyireba nk'uko nagiye rwose mbibereka, ni imvune yibasiye akaguru k'ibumoso ku igufa rya tibia, ubwo nahagana ku murundi. Uyu musore Charles Chipa ni umusore rwose wahoze ari mu myitozo kuri uyu munsi, ariko ku isaha y'isaa 10 rwose nibwo yaje kuba yagira ikibazo gikomeye cyane cy'akaguru ke k'ibumoso, aza kuba yavunika, ariko baje kuba rwose bakurura imbangukiragutabara bamwohereza mu bitaro byihutirwa. Ni amakuru ye rwose yari yasohoka yandi, ariko ndagira ngo mbe nababwira ko uyu musore yavunitse bikomeye cyane nk'uko ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports bwagiye bubitangaza, ndetse n'abaganga ba ekipe ya Rayon Sports, byibuze azamara asaga amezi 9 ari hanze. Uyu musore dukurikije uburyo ki yavunitse rwose, ikipe ya Rayon Sports mane yanjye irahombye bikomeye cyane, kuko uyu musore yari afite baro ku kirenge, ni umusore rwose utari wanakinira ikipe ya Rayon Sports n'umukino n'umwe rwose. Miliyoni 15 ekipe ya Rayon Sports birasa nkaho rwose yamaze kuba yazihomba. Ikipe ya Rayon Sports kuri uyu munsi rwose nibwo yahise ijya hanze ku mbuga nkoranyambaga zayo, yandikaho rwose ko igomba kuba yashakisha undi mukinnyi, arazaho ku isonga umusore Leandre Osomba Willy Onana. Nyuma y'uko uyu Charles Chipa avunitse rwose, ikipe ya Rayon Sports isubiye ku isoko igitaraganya, dore ko rwose yari yaravuze ko isigaje kuba yagura umukinnyi umwe, none bagiye kuba babiri. Andika igitekerezo cyawe muri commentaire uvuga uburyo ki rwose ubyumva kuri uyu mukinnyi. Mu gahinda gakomeye cyane, ikipe ya Rayon Sports rwose irahombye bikomeye cyane. Uyu mukinnyi rwose ikipe ya Rayon Sports yari yaramuguze nk'umukinnyi uzafasha ikipe ya Rayon Sports kurataka nk'umusimbura wa Azizi Basane. Ndagushimiye, ugire umunsi mwiza, ugire umugoroba mwiza.